Previously to Umwenda w'Umutima series. Ku rukundo gusa, ndetse na barumuna banjye. Mwese Tracy Keza yavutse. Urabizi, bamenye naho Bwiza ateraga ibiraka hasukanye iminsi. Yambarwa iyo minsi ibiri irategereza. Ndababaye kubona mama atari hano mu gihugu. Ese ndahorana nawe kibaza niba ugomba kwishyura. Byagenze bite kugira ngo mwese mubure amafaranga? Nibwo wasanga afite. Njyewe mfite ikibazo cy'abaturanyi banjye, kandi icyo kibazo murakizi. Si ko mbona wafunze inzira? Ubwo nari mfite amakuru ko wagiye kwa Ngabire. Inde? Wowe. Ngeze nziranye n'ingurube ryari? Hano ukita umuntu ngo uzi ukuntu usigaye ngukunda buriya. Inde? Ajya ushyira mu gaciro wumve n'umuntu ibyo akubwira. Ku Mana yanjye. Se umuntu ujya kuvuga nta n'ubwo abanza ngo anirebe. Ngaho ibaze, ndagaswenge ngira ukuntu uba ushaka kundaburiza. Ibaze. Sha, abantu nimwimenye. Ugize kuba usa umukara, igipira cy'umukara, ikigofero cy'umukara, banza n'amenyo asa umukara, mu inzira nigendere. Ese ubwo wabanje ukanyuka? Mva imbere, ariko ubundi ko ndanakoroheye nkaba mbona ushatse kubigira inamba, mu inzira nigendere. Uwo mbwira ngo ugera boro tuvomera ni hehe? Gusa njye wambwira ngo ni hano hafi yamba, turasubirayo urijyana. Gusa ubundi kuki umuntu ajya mwishyura abajene babishyurira amazi? Bakajya kuyazana se? Ibi bintu ntabwo bihura. Sha, abantu ubutese ahangaha bana imitete ahangaha. Rero wumve n'ahantu ubera satani ngo ni mfate injerekani ebyiri. Ibaza niba tuvuye epfo iriya, nta n'ahantu na hamwe turabona ahantu bavomesha. Ubwo se ubwo Nyine ntabwo amazi yava? turagerayo, rindira tugereye. Indi urindira. Wowe. Ah, kara kurijyana. Nabonye aho twaturutse, ndasubira mu rugo. Sha, abantu ubucucu ahangaha, hano ni mu cyaro waje. Njye ni mu cyaro. Hano ntabwo ari i nibyo nari ndi Kigali. kuvuga. Mwagiraga babavomera. Niyo mpamvu reka nkubwire. Uzajya Ukoze ikintu uyavoma. Ikintu niboneye ni ibi biyenzi, ni ibi imiyenzi yo maze kuyigira, ukumva? Sha, va mu miyenzi uze tujye kuvoma. Reka reka, nututaruhuka ubwo urijyana. Ubwo se kuri kurira nta buni wajyanye? Noneho twajyanye Njye wajyanye mboma ijerekani. inaha ariko uzi ko mwibonye wa cyangwa Uzajya ubona uvoma se. Ubona ameza nkavuga ngo wenda reka kanisanishe na karyasi. Nk'ubuye mbwangaha. Karyasi se ntabwo nteko karya nyakugwa muri hoho. Ibaze gutegera 10,000 Eh? ukumva nta mafaranga ya dace. Mwese kutanga kurya ngo nuko njye nabitetse. Muzi 10,000 bikumarira iki? Ngo gatsa cyakoze wenda mutsapa ibintu bya make, ibi biboru wabiteruza imbabura. 500 yawe tubona umwenda wa Oya se. Eh. Uzi kino cyangwe kenshi. Icyo gipantaro se wagira ngo wagitiriye, ngenda gikubura mwana. Ibi biboru Wajya nibyo ugura biba utugufasha utukwegere. Ibi biboru nibyo biba bigezweho mwebwe. Ibihe? Iki kintu kigicishije ku mbabura nticyafatwa. Amubonye ariko ye, kuva ryari se usigaye unywera? Kuva ryari usigaye unywera inuza? Bite sha akana? Usigaye ugenda unywa ibiki? Twe Mbona tunywa wagira amazi ni nk'abantu amasura sha. bayanyweye, nk'abantu bayabonye akana. Ko binuka? Ariko Jackson, reka nkubaze ikintu kimwe. Ariko ye. Nka boss iyo utiye ukabwira ngo Ngo nkande? Hari undi mukire uzi muri iyi karitsiye? Cyane, nta n'undi mukire nzi kabisa, nta wundi mukire nzi wabaye chronique ku mugore, nta wundi nganzwa nzi, kereka niba ari byo bintu wabaye nk'umukire, kuba inganzwa, uvuga ati: "Madamu, ndakoza ibirenge madamu." Buriya se reka nkubaze, iyo mugiye mu buriri, iyo mugiye mu buriri, oya, inkoraho. Garukira. Imbangamira buriya iyo mugiye mu buriri. Subiramo ngo iki ngo? Niwo mpagaritse nari Umbwiye ngo iki? nitaye nari Subiramo. nitaye. Buriya iyo mugiye mu buriri, umugore aba arinda, umugabo aba arinda? Subiza. Ah, urampagaritse nta nubwo ushaka kunsubiza ibibazo ngo ni muki. Ubu uri mu mashimwe rero. Yego ye. Madamu abagiriye impuhwe, yagusubije mu nzu. Umva nyine ko ari madamu, ibaze ikintu cy'ikigango ngo turi, ngo Jackson, ngo turi inshuti, turi inshuti, ko madamu wawe yansohoye mu nzu wakoze iki? Si ukurebera ngo ngihanga ni ikidamu musa, ubwo uri umudamu, uriya madamu wawe niwe mugabo, uriya madamu wawe sha. None se reka mbaze Iki? mubaze. Wagira ngo mpombe umutungo w'urugo kugira ngo tube inshuti? None madamu wawe ko yansubije mu nzu, ubwo umugabo urumva ari Nutishyura nabwo uzasohoka, maze ubwo bushuti bwawe buhagarara. Buriya nk'imyenda uba wambaye, ufite umudamu ufite amazu, reba byonyine, reba umuco uyu uhagaze, ndebera nawe, reba irebe. Ahubwo urwaye uri igikarani neza neza, kandi ngo ufite inzu ni igikarani gusa. Cyakoze bajya baguha nk'ibiro 500 wowe wabitwara, kuko uri igikarani, wavamo bya bigabo bimwe by'intuza, bimwe by'umusaza, bimwe biba bitwara nk'ibiro 200, kuko utabaye inganzwa wajya mu gikarani, ubwo akandi kazi kawe ndakakubonera, jya mu gikarani. Mabuja, waje ukangurira ibijumba, mfite n'intoryi, simana ko zumye ko. Ntabwo tukirya ibijumba. Kanako ifatanya n'iminsi wambaye waswama n'abakiriya tubagurira ibijumba gusa, intoryi zatukuye, bari abana bararya, barongera barya ibijumba nabwo nagurije, baraza babiterura. Mabuja, wanguriye no kundeba, Imana kumpaye akazi ngo ncuruze, nkaba ndi kubura abakiriya, ubuzima bwo ni gatiki, ndarya nkimara ngo nkunde nkora, ariko byanze kandirire, none se ndabigenza nsabira nanyishe. Se wareka kuba inganzwa, hitamwo. Jackson. Iki? Ceceka, banza wumve ikintu kimwe. Aha. Tega amatwi wumve. Niwe wamagaritse. Igihe guhagaritse. Okay. Gusuhuza nk'umuntu w'inshuti yanjye tuganira, ariko ndumva ushaka kurengera. Rega niwe uri kuvuga ibibazo by'ubugoyi, ubwo uri kumbwira ibiki ngo ndi mu mashimwe, ariko shaza uko umenya ndi mu mashimwe, basi wampaye angahe kugira bavuge ngo ni mu mashimwe? Ku yo twamwishyuye ari 10,000 wasizeho, ari 5 wasizeho, turi mu mashimwe. Nubwo niryo ni ikosa. Amwumvise. Ubizi. Amwumvise sha. Yageze hanze aravuga. Uretse nze gatoya nze nkwere. Yageze hanze aravuga, uzabivuge madamu. Noneho urumva? Ngaho se niba uri umugabo amubwira dusohore mu nzu. Niba koko urugo uruyoboye, mubwire ngo ba Jackson ni abandi. Basohore mu nzu. Nkubwire buriya. Reka nkubwire. Mbwira utankoraho. Buriya ikintu kiriho. Banza wumve. Mbwira utanyanduza. Urugo ntabwo ari uguhangana. Erega ngomba guca no bugufi kugira ngo urugo turwubake. Gahita gukoropa mu bwonko direct. Icyo urumva? Tukubahiriza mbega gahunda ya leta y'uburinganire. Yo kuba ingana. Y'uburinganire. Yesu we. Yo kuba ingana. Nawe urumva? Yo kuba iki? Yo kuba ingandwa nyine. Bitwaye iki? Yego ye. Kibonye. Bitwaye iki? Cyakarisa sha. Gikarani kizima ariko sha. Basi ujye unamubwira none ab'ingano. Basi anaguhe n'imyenda. Oya, iyo nigerwaho nabyo bizaza. None se wowe uba ugira ngo mbega urashaka ko twahuye unywa byahise bishira. Aha. Reka nkubwire Jackson, ntabwo ntindanye nawe. Ikikwereka ahantu ukuntu ubwonko bwikaraze, yazamukaga none aranamanutse, bamukoropye mu bwonko. Kalisa we. Wowe reka nkubwire. Wibe uretse urabuza kureba. Ikibazo naho uri kujya naho. Mwana ajya nayiyangoza nakugurira imyenda kwiga. Ubutamura ukakemera ko wicara mu ntebe ze. Ukubona abantu jereka nkubwize ukuri niba ari kuko bimeze njyewe ndasigara pe. Share ku murengwe, vana umurengwe hano. Yerekanye nkubwize ukuri. Uriya mugore uriya mushiki wa Swa. Arakambwe mu bintu tuganira. Umva nkubwiye. Ntukazanemo viye uriya runyenda. Yego re. Na mushiki we rero niko ameze. Ibyo uri kwizanishwa by'imiteto by'imidabagiro. Kataranzana aho zagarasa. Sawa, aracyaguharaye. Arabizi ko mfata Umva, igifuri cya data. N'umwana wamubwira nabi akamuha, umva binamukorera. Ibyo ngibyo ni Mwana ibyo. wataranakubyaye sha. Tarangise inozo nke yambyara umuntu usa kure. Uza rero ni igikecuru cya danja. Uza kumurira imitsi gusa. Rero kiriya kiviye Buraragwaraye. kibara kiraga inyuru kiraragikubita. Kirabara kiroze mwana. Wenda urutwe rwacyo rurimo ibizi gusa. Ibaza umuntu utimbura umugabo noneho nakugeraho ni ukukwicaraho. Ni akanyanga ari uko nkora. Ngwiki? Ubundi buri wese Zinazagukorera? Buri wese afite uko yabonye n'undi. Kiriya kigabo Nanjye ndi mwana nanjye ndi uriya kirakubitwa. mugore. Cya kigabo nagikubita. Vugisha ukuri. Gihora muri cyuma mbere kigira ibikweto binuka nticyoga. Arumiwe. Guma nyine wasame nawe uzaba ureba ibintu ejo bundi bizakubaho. Gusa njyewe ndananiwe pe. Ndi mva. Sharika tugiye kuvoma ubwo ubutaha nitugaruka uzazana ijerekani. Inde? Wowe. Never. Ubwo oya okay. None waje muri iki cyaro kumara iki? Nzafite ibiceri. Subira kwa Siko. Mfite ibiceri. Ayo mahirwe. Subira kwa Siko. Gute nsubira KGL. Reka ubwo twigendere ma. Nikugurira nka kwibwira sha. Mwana ubuzima ndabuhaze ndaburambiwe. Ntabwo nzabuvamo pe. Twabaye iciro ry'imigani mu mudugudu. Mana niba umwumva uyu munsi fasha tuma abakiriya. Ndeba iminsi 5 ishize nza nandika nacuruje. Mana uba uri he koko? Uba uri he tuburara? Ukaba uri he tubura abakiriya? Kristo uri he? Mana twarakwizeye turagukurikiye. Nta n'umukiro uri buze. Tuve ko batari burye. N'uwaza akanyera igihumbi byose nahita nanabimwihera. Sinazongera no gutekereza gucuruza. Nzongera gutekereza ibi binyagwa. None se bamwe bambwiye ngo bagiye kureba wababonye. Sheri nababonye ariko barakagenda bazabone hari nabo nahuye nabo noneho. Uzi wa mugabo ngo ni Jackson ngo ni inshuti yanjye. Jackson. Jackson se ni Jackson cya gisore kirekire kireshya naho bukereye. Cya kintu kimeze nk'intuza. Sheri cyane. Amusumba rutoki. Twahuye ndimo nigendera. Ngo rero uko kisa ngo iki kigabo ngo twagukuye mu nzu ngo ibiki n'ibiki ngo ubuse ngo ko umugore wawe ngo yongeye akangarura mu nzu ngo ngaho uvuga ngo noneho ngo nzavuge ngo nkubite. Uzi ikintu gishekeje Sheri? Mbese yakwiyemuyeho. Uzi ukuntu yambwiye ngo wampaye ibere. Uraze karagahungu k'amafuti katazi gukora ubundi ugendana nako mwingi. Ubundi se wowe mwahuriye kugira ngo ujye kuvuga biriya. Nari ndimo ndigendera noneho mpura na cya gikobwa kigikozi kigiye guhaha cya kindi cya gikobwa cyahangaha. Ikiheze. Cya gikobwa kigikozi kibahangaha kireshya n'intuza. Uzi ukuntu yambwiye? Sheri yamfatanyije n'abo bita ba Berekimasi uri kumva? Aravuga ngo warandoze ngo ndi iki ngo ugese ngo ndavuga ngo mu rugo ibaze nawe ngo ndi umugore ngo niwe mugabo. Ubu wahise ujya mu matiku nk'ayo ngayo. None se wambabariye urumva uriya mukozi nibura tukamwirukana Sheri ko namubwiye ko turi bumwirukane ukambabarira nkamwirukana nibura. Wambabariye nibura nakamwirukana nibura. Umukozi se we yavuze iki? Yavuze ngo ntabwo ndi umugabo, ngo ni we mugabo byose, ngo mbega. Amagambo uri kuvuga niyo cyangwa ntabwo ari? Umukozi yatinyutse araza afata ngo wa wundi ngo niba ari berekiti, berekimasi. Bakita ngo ni berekimasi. Na wa wundi cyagiso bamwe bambera mu nzu. Banza unyumve nabi. Sinjya mvugana na buraka nkamwe ibyaye. Banza unyumve Ni ariko. inzira nigendere, ni inzira nicireho. Banza unyumve ariko, jya ureka itibu. Ntacyo nkumvamo. Urabona mfite iki cyo kuvugana nawe? Ko wabanza ukanyumva ntari Ese ubundi bukikomereza. ukora iki? Ukora iki? Hirwa n'imbera muri karitsiye nyine. Niko kazi kawe rwose. Ubanza uri n'igisambo kuko biragusa. Igisambo utese? Nta n'umwanya mfite wo gutindana nawe. Ndabona waryana, ngaho igendereza. Mva imbere, ninde waryana se kuko nzamukaragira. Yego we, ntacyo uzigeza aho utukana. Genda, dore uko Reba kameze. igisura Tu. ko gihoze Yewe. wagira ngo gihoze Genda. igikoma N'ubundi cy'abana. nari nabuze uwo nyoberaho. Ziba. Yego mama. Ikindi gihe ntuzongeye kumenyera. Cyaze mwareka nkubwize ukuri, kuva nagera inaha mu cyaro, niwe muntu twabanye mu bibi no mu byiza. Noneho nakibuka viye uriya mwana namwita umwana w'ingurube, namwita umwana w'inkende. Mwana yanjye, ibaze kugira ngo nsige mu cyaro ngo nige aha ngaha, yasize minerivare. Reka mwana, njye ntari biryanjye kandi nyine buriya baba iyo uzi ubwenge, buriya iyo uzi ubwenge ugerageza kwita nyine ku bana b'ababosi nyine kugira ngo urebe ko bwacya kabiri nyine. Ariko sinshatse kuvuga ko wenda ariyo mpamvu nakwitayeho cyangwa Njyewe no kugira ngo ubyemere, njyewe ninsubira ni Kigali, njyewe nzakujyana. Iyi se ha, ega nari narabisenye, Imana yari yarabimbwiye. Njyewe n'abajene banjye mfite ni abajene ni Kigali mu murwa, nta bajene banyitayeho nkaho. Naho ukuntu mba numva nk'i Kigali, nk'ukuntu iyo mashushanyije nyine, nk'ukuntu mba numva hameze, mba numva nta ribayo nk'iri ry'inaje n'ibi bishokoro byose. Ariko ikintu cyose turi buganire, tuganire kuri wa munsi twitana ngo ni viye, kuko ninaramuka nanagiye n'i Kigali niba nabo ngombwa ngiye abaji banjye ni direct. Wenda viye nubwo uri kumutuka. Aya ni ikigoryi. Niwe wampaye akazi, niwe wampaye akazi. Kubera guhaye akazi se njye ntabwo turi kumwe? Ibaze ko njye ndi kumwanga yarambyaye noneho. Ese undi umwangiriye? Ubugoryi agira, ibaze umuntu udatekereza yuko njye nta n'umuntu ntiyaramvuze ngo wenda. Kandi ubu wasanga ari uko yagusize ngo ariyo mpamvu uriko, kandi hano yagusize kugira ngo nyine nawe uretse n'ibyo ngibyo, njye viye n'ubusanzwe ntabwo twahuzaga, nafataga ibiciro ugasanga niwe muntu wazagaye, navuga ngo nihamagariye ibyana ugasanga yazagaye, kandi mere ariko rero nta kintu na kimwe ajya ambwira. Ubu nibwo nangiye gutekereza ko byaye boro ujya umbwira ngo watayeho aribwo ubumenye warabimenye, usigaye ubinywa bya nyabyo. None ubona binywa bya puratike se? Bivuze ngo bya nyabyo n'ubundi usigaye ubishyira mu bikorwa ku buryo utekerezaho kwanga viye yawe kwiyoreva. Noneho naramwanze n'aka kanya ngiye mubonye natamusoza direct. N'umukozi wanjye baragenda baragufatanya, baragutuka, barakubwira ngo ntabwo nguri umugabo. Ntabwo ndi umugabo, n'uriya mukozi kandi azi ngo ni we mugabo, ngo njye sinagira ikintu navuga. Ariko noneho ikintu cyambabaje Sherira, ukuntu twikundanira. Mbwira ikintu cyakubabaje. Njyewe mba numva ntashaka amatiku, ntabwo nzahura n'ibintu binserereza by'akazi kanjye ngo nindangiza njye no mu matiku. Baba bafite ishyari ry'ukuntu ngukunda nyine, urumva nagwera keya zo kukuza ngo cyarandoze ngo iki, noneho kubera baba bafite amashyari. None se bari abantu bo babaye bate? Ngukunda ukankunda hari icyo bimaze? Amagambo akavuga. None se mu nama we ntabwo wabonye ko mu nama batuvuze? Ntabwo bize umudugudu rero, none twahuye ndimo mubwira nti mudugudu cya kindi gikunda intuza ruswa cyashyize imbere inda, wagira ngo uzi ukuntu yambwiye. Urabona wa mwana nashakaga ko amakazi yambwiye ngo va ngo dore ko kireba ngo n'ibyenda bibi ngo bicitse ngo bimeze gutya, ngo ngiye ngo nta kintu navuga, ngo umugore ngo yankubita. Noneho ndamubwira nti rero noneho umugore wanjye kubera twubahana ari uburinganire, ni mudugudu nta kintu kibazo tujya tugirana n'umugore wanjye twari twakuregera. Hari abana bacu bari babona basa na mayibobo zindi zo mu muhanda. Noneho kubera ukuntu twibaniye neza, gihita kivuga ngo agenda, ngo kigende, ngo kizagwe, ngo aho ngaho, ngo umugore ngo azagikubite ngo. Mudugudu kandi nawe. Ni ibiki we? Ubu wagiye guhangana na mudugudu? Ese ko nigenderaga nkamubwira ntiwampaye akazi koko? Noneho ubwo ngubwo ikintu kiriho rero, reka nkwereke, sibyo? Ubu wagiye gusaba mudugudu akazi? Zirangegera bita Jackson, icara aha ngaha. None se? Mba namusabiye akazi, nawe ujye gusaba. Ariko kuki usebesha? Kuko ni ukubera iki? Eh? Kuki uba wumva None se yuko ushaka kugira ngo usebeshe igihe cyose? Erega mba ngira ngo nanjye nkore ku mafaranga, njye nzabaho nagira amafaranga. Ama se ukumva ko nibyo mpora nkubwira, ukeka ko uramutse umwishe wabaho nk'uko wabagaho se, wahita ukwamira noneho mu cyaro, ugahita umera nkatwe. Nk'ubu ngubu iyo mba ndi i Kigali, Wasubira i Kigali? Ikibazo unsubiza ahantu hose. Nk'ubu iyo mba nibereye i Kigali, hari umujene wanjye mbwira niba ari ukwica umuntu ni direct, ariko wowe shyiramo n'ubuntu bw'ubuyehova, agashyiramo Oya, ubwo wenda utaza kwifata nabi wenda kugira ngo wenda aka kantu ko kunjyana i Kigali Shyigikira rero. Utanakibagirwa. Vuga ngo viye ni umuswitano. Eh. Akora aba mwana rero, nawe abana b'abakene namwe murashuka neza. Ubu nimvuga gutyo ejo akanyirukana. Arakwirukana se adahari? Kandi nta mucyoro basigaye bambona nk'umwami kubera amasambu y'iwanyu Ndahari, basigiye. Noneho njye nzakwirukana. Nzamuhamagare mubwire ngo birakunaniye, bakwirukane. Rero uvuga ngo viye, Ubwo waba umfashije iki noneho? mvugira ngo viye wanjye ni umuswitana kubera ki yansize hano. Vuga ngo ni umuswitana. Ibintu numva binagoye kubivuga rega buriya se. Orekeza. Biragoye Ariko nubwo uri kubisubiramo. urugo reka nkubwize ukuri. Jewe uri ni muniga wanjye. Ariko njye nareba iryanjye kabisa. Ikindi ariko. Hako si nawe gusa, n'abantu batuye inaha barabizi ko nyine njyewe nta kibazo Erega cyanjye. baravuga ngo iyo umuntu Ariko bamfitiye agashyari, bagusigiye amasambu ngo ugiye gukira. Bafite ubwoba ko bananduka, ubwo wowe ni ukubyigaho ukanyana i Kigali hakiri kare. Aho ya uzabanze njye ibaze ko n'ejo bundi tuvugana nakubwiraga koga, na n'ubu ngubu ntabwo uroga, biterwa n'iki? Ibyo byo koga ahubwo Njye ndaze kuguha 1000 ugura isabune, wayoga yose wayihekenya sinzi, ariko woge. Isabune igura 2 yarahenze. Ntacyo bitwaye. Okay. Ibaze ko nitaye ku isuku yawe nk'aho nkubera mu mubiri. Ubwo nimba ugiye kujya mu rugo rero wese yimwiriye, ngiye kwisubira mu mirima njye kureba. Sha, umva mwana, ndaniruhiye. Ubwo wowe genda ugiye, nanjye ndaba mpereje aha ngaha by'akayaga gakeya. Kandebe ko ya matungo banayahaye. Naribi mwana, ariko wibuke uze kunsanga mu rugo ngo isabune. Jye woga sha. Gutoga uzashobora i Kigali utoga mwana.